munsi unyumveho gakeya ndashima imana kubw'uyu munsi twawusenze cyane twinginze imana cyane ngo imana yadukorera uyu munsi ariko imana yibare koko yakoze uyu munsi imana yibare y'umugoroba nari ndi yombwira abantu mbabwira ngo uyu munsi ni uwanjye nanjye mu gihe cyo gusaba abantu bamaye inka abantu bamaye amafaranga mu by'ukuri abantu banwerere Imana ishimwe cyane ndashima Imana ikoze ibintu byose ndashima Imana abantu bina Imana ibahe umugisha koko mwabivuze neza mwaravuze Stevie mwaravuze ariko Imana yibaye kuko umunyarwanda niwe wavuze ngo abavuze ngo do nibo bavuga ngo do Imana yibare kuko abavuze ngo nabayikirara nibo bavuze uyu munsi ngo ni umwana muzima abavuze ngo naragiye nibo bavuze uyu munsi ngo naragarutse hari ijambo rinezeza muri Bibiliya ariko ryo narinzi ngo ribaho njya ndeba Bibiliya iravuga ikavuga ngo urugo rwari rwarasenyutse umuryango wari warasenyutse ariko Imana irongera irawusana Imana yibare kuko yongeye gusana umuryango wacu ejo bundi twari ahantu buremezi hariya keshande mu rupfu rwa nyirakuru wa mwojo umugabo avugwa ijambo aravuga ngo urugo ntabwo rujya rushiraho ahubwo rurabyagira ariko igihe kiragera rukabyaguruka Imana yibare ko uyu munsi ibyaguruye urugo rwa data ndashimira Imana reka mbabwire Museveni ari he barabuze na ba data bagize ubwenge data mwabyumvishe yategetse iki gice kuva muri 85 aci uyu mungumu yavuye ho ejo bundi 2011 apfa ari chairman na biravuga ngo ntabwo yarabuze ubwenge ariko hari icyari cyarabuze muri uyu muryango hari harabuze mu Imana Imana yibare yuko yanjyana mwashaka Imana ikaba yatashye mu rugo ubutegetsi bwariyo ubwenge bwariyo ariko umugisha Imana ntabwo yari ihari ariko Imana yibare si Imana Imana ibumubyeyi imaye y'umunsi wo kunezerwa ndishima abantu bamvugaho nanjye Imana yibare kandi Imana igira ahantu ituruka Imana yambuje na pastor Imana imuza nayo samukarangira Imana yara nibwo yanyibukaga hariho mushite wanjye yambwiraga amagambo nkomeza maze kuba mushite wa Yosamu maze kuba mushite w'abana be babwira nyirasenge wabo baramubwira ngo anti icyo tukuza kubasa Byakatonda n'umuntu mukuru kandi tukiri abana mbwenu twakushaba anti tumanyire Byakatonda nyuana Byakatonda haza wanyuana mazuma wankorage tata ma wobu yabe iraroyire naza kuragaho nakaba buri izubu kumpereza sento ngo atagiye cya atumanya ni nkumanyi ataza nkugambira mazuma ni nkumanyi ahore hakanisa tokora kunkanye we ni ikora kandi munyanyuko atari buri cyo ari kwitinga yabare munywano wanje yabga mankor kwanu yajya tukandi kan kugambira habugenye bwawe rahanga naza kurebeka tutara naratekereza no gusaba nazi niyo nzagema ariko Imana iranshete kere ni yabare Imana ibahe umugisha abantu banshinge Imana bagirire neza Imana igonje narakubwiye ngo nyambari urabyemere abasore ba nyambari Imana ibahe umugisha mwibare mwatandikanye nanjye nsaba njya gukwa nkora buri kimwe cyose Imana ibahe umugisha Imana ishimwe cyane ibyerekana yuko watubanzije kuvuka uguma hano abandi bajya gushaka amafaranga ariko reka nishimana niho gake mazima y'Imana hari ikintu utakwihanganira ariko ubu Museveni ariko urareba Imana wibare gushaka amafaranga ariko nashatse Imana wibare gushaka amafaranga ashaka Imana ariko reka nkubwire
reka mabwire ukurusha kurusha imana ukurusha kurusha imana. Nibyo byose muno uyu munsi ni umunsi wa reka ngubwire nubwo tugiye kugaruraho dining ariko vuka aha ote imana ishimwe cyane. I'm going to go to the house. Ifazi n'umugore we bibare Museveni John Nyamugabo n'abandi mwese Imani bahumugisha uruzi ngo hari icyo yamfashije Imani muhumugisha ikindi cyo nshimira Imani Pastor najyaga nkubaha utaramo umugore menya reka babwire icyo nababwiye ngo twibuke data yatureze neza Rwamusigazi yavuze aravuga ngo twibare kutanyangarika igice ntabwo twakakinyangaritse kuko icyaburaga muri urugo yari Imana ariko ibindi byose twari dufite n'uburere bwiza niyo mpamvu nakurusha Pastor data yarandeze simubeshye yareraga neza yararezarezarira n'abatarabi Imana ibahumugisha ndashima abana ba Pastor Imana ibahumugisha kangwanaho na mpumwire Imana ibahumugisha mwibare guhagarara mwibare kumba hafi abakobwa ba Pastor mwibare kumbera bashiki banjye Sylvia n'abatamuriza Imana ibahumugisha n'abantu mwese mwahagaze hano bagenze nababwiye ngo Sara na mwakiriye ngo aririmbe ndashima mutezi tujya tuvugana tukavugana urugano ni inshuti yanjye kibuga iba yahagurutse Imana iguhe umugisha wibare guhagarara wibare kunyitangira wibare kuza waje ejo twagiye abantu ba Buremezi twagiye kujya gutsimbura hano mwibuke amasaha twashyiye ariko twagiye gutsimbura Mutesi yashyikije hano ibiganiro araza yakoze kare Imana iguhe umugisha Sara use baramwangana ashyiraho akaririmbo Yeah.